Guys, mumeze mute se? Nanone nizere ko turi kumwe gatanu kuri gatanu. Ndacyari Jorasta, Jorasta wanyu, Jora w'inyenyeri. Hano ndi kumwe n'abajene bandura Twits Comedy. Hari akantu gato nshaka kubabaza nka team, nshaka kugira ngo tuganireho, mbaganirizeho. Bro, bakwita? Ahita cyangwa bro. Ah, bro, wane? Banyita Jerome. Ah, urumva yuko rero bafite vibe za danger, vibe za fresh. Ikintu ngiye cyanzanye hano kugira ngo tuganire ni akantu gato nshaka yuko tuganiraho, tuganiraho gato cyane, gato cyane. Bro, uba wifunze ariko? Bya danger, niko bisanzwe ubundi. Ah, sha mwifunga uhagaze, uzi ko ni nk'umwe wa Maradona ndaga. Ntabwo ari cyane. Ah. Haracyari kubura, hari utuntu tukibura. Haracyari utuntu tubura gusa. Bro, hari akantu kamwe nashaka kugira ngo mbabaze, tunaganireho. Ni akantu gato cyane, nta nubwo kanagoye. Urumva gutya nka team nyine, nk'iyo twahuye tuba dukeneye kugira ngo nyine turebe ukuntu twakura ibintu nyine bikagera aho bigera, bikagira aho biva n'aho bigera. Bro, wikirukanka cyane, wikiruka cyane mu masaha, ntabwo turi kugenda cyane mu bihe, kandi urumva n'igihe cyagusiga ugomba kugendana nacyo, cyangwa ukiruka inyuma ugasiganwa nacyo. Ntabwo ari ngombwa ngo igihe kigusiga. Bisanzwe niyo turi kuvuga utuntu rero, amakuru mashyashya, reka tuba tugomba kuvangamo nk'ubukomedi, suzi ko n'ubundi turi abakomedi. Bro, jya uvuga cyane, ariko uvuge cyane nk'uwariye. Bro, mba nariye, mba nanasigaje, bro. Aha, waba wariye wanasigaje ubwo. Kabisa. Nabyumvishe. Uyu munsi turi butahane ugiye kumpa ku byo wasigaje. Birako biharira, birahari bro, iwacu i Rwanda nta cyabuze. Ibiryo birahari. Amahoro, buri kimwe Ibiryo cyose. birahari, bro. Ngo birahari, birahari, ntabwo bishira. Aha ngaha rero ni hahandi bita iwacu mu ntara. Tuba twatembeye tukava muri Kigali tukajya no mu ntara, tukajya kureba uko bimeze. Rero nk'uko mubibona, hari team ya Ndoraro Twits Comedy, twari twatembereye mu ntara. Hari byinshi byinshi cyane twagiye tuhabona bigiye bitandukanye, abasitari benshi mugiye kujya murabona muri ino minsi kuri Ndoraro Twits Comedy. Rero ikintu nakubwira ati komeza amaso yawe kuri Ndoraro Twits Comedy, ukomeze ukurikirane, komeze unasharinge no mu nshuti zawe. Nicyo kintu nakubwira, kuko ugiye kubona byinshi birenze, bro, ugiye kubona byinshi birenze cyane. Urabona mba nakusanyije team yose nkayizana, nkemera nkayizana, iba yaragiye kure cyane, yari imaze iminsi iri kure cyane, wagira ngo bari bamaze nk'imyaka 100 batagaragara. Vibe za danger, amakuru mashyashya y'ibyamamare bitandukanye, ni hano uzajya uyabariza. Ibintu nk'ibyo ngibyo ni menshi cyane. Ibyamamare nka bya buri kantu, buri nguni, ibyo byose tukabireba. Ewana, tugomba kubereka abasitari bose bose, bro, muri Kigali. Amakuru yose bazajya bayabariza. Ni buri kantu na buri nguni. Yavuze buri kantu na buri nguni, mpita nibuka, bro, nubwo mbazi neza, nubwo tumaranye igihe kinini dukorana, gusa nyine hari uburyo mba nabazimo neza, sibyo? Hari akantu gato nshaka kubabaza. Ah, birakunda umujene? Ntarebe do. Akantu gato cyane nshaka kubaza, we nko kuri iyi si gutya ubona uriho gutya tu, ni ikihe kintu ukunda mu buzima bwawe? Njyewe se shaka ari byinshi cyane. Hagati y'umukobwa, hagati y'amafaranga cyangwa se n'ubwamamare? Njye nikundira amafaranga no kwamama, bro. Umukobwa se mba mukundamo ibiki? Nta mari. Ah, ikindi kintu nshaka kubaza we Jerome, ikindi kintu nshaka kubaza, ari umukobwa ufite nyashi n'umukobwa udafite nyashi, wumva ari uwuhe mukobwa wabona ukumva umugiriye crush? Umukobwa ufite nyashi. Iki gituma ukunda izo nyashi ze? So ubona nyine ntari bateye neza nyine kabisa. Gutera neza, kuba umukobwa ateye neza bigaragara gute? So ntungore, bro, munsobanurire umukobwa uteye neza afite nyashi, bro, ewana. Umutima wanjye uri ku mafaranga, bro, no kwamamara. Amafaranga no kwamamara. Ndakubwira ati amafaranga aragutunze, ntabwo yatunze. Arantunze, niyo mpamvu mba ngomba no kuyashakisha. Ugomba rero no Yashaka nanjye akantunga. Ugomba rero no kujya gushaka ibyiza. Zirahombya, bro. Jerome, hari ikintu gato rero nciye mu ijambo, ntabwo ikibazo nkubajije ukinsobanuriye neza. Ndagira ngo ukinsobanurire neza, ni iyihe mpamvu umukobwa ufite nyashi hari nyashi arizo zituma aba mwiza cyangwa aba ateye neza? So umukobwa ufite nyashi hari n'igihe aba afite n'inote, byose mugahuza nyine tu. Baguhaye umukobwa nka Kararisa, ntabwo wamwemera? So nabanza nkareba. Ntabwo afite nyashi, ariko ndabizi ko wajyaga umutereta. So njyewe ntabwo naterese Kararisa, na ndi n'imanzi kugira ngo nabyemere, ariko buriya iyo ndebye umukobwa ufite nyashi mpitaga Bazakwita uwarikoze sekamaramanzi. Iwanyu ni he? Iwacu ni mu ntara. Iwanyu ni mu ntara, mu kahe karere? Sa mu Ruhengeri. Mu yihe ntara? Ni mu Ruhengeri. Mu Ruhengeri, mu karere ka Ruhengeri. So muri Rurindo, bro. Muri Rulindo, urimo kutubeshya. Ntabwo mbabeshya. So rero ikiganiro reka tukigarukiriza aha, ibindi bikurikirana aho ubutaha. Ciao ciao.